Ngire ngo murabamenya, batari babazi batwibwiye, bavuze amazina yabo. Ngire ngo n'abasore n'abasaza boroshe, tugiye kubazanya ibibazo. Ngiye kubabaza ibibazo numve ko batataye umuco cyangwa se bibagiye ibintu by'iwacu i Murenge. Ngiye kubabaza ku bibazo bikeya, ibibazo bigera nko ku 10, niturangiza tuze gusoza. Ese umaze iminsi ingana gute uvuye rugo? Jewe maze imyaka 5 ino, uyu ni uwa gatandatu. Imyaka 5 watuye kabisa. Naho wowe? Je ngize imyaka 7. Imyaka 7. Nawe urumva uramurusha imyaka 2 ugeze inangahe. Bagize imyaka myinshi, ariko hari ukuntu umuntu amara imyaka myinshi ariko agakomeza akibuka ahantu yavuye. Muri gakondo nyine hari igihe umuntu atazayibagirwa. Tugiye kubazanya mu ibibazo bigera ku 10. Ni kubaza ibibazo by'iwacu ruguru. Nako bifashe ku nka, kubera ko muracari bato, ndabona ni kaho mwaragiraga inka. Muzi ibintu byinshi byinshi ku nka n'utundi tuntu dutandukanye tw'inka. Dutangirire ku nka ubwayo. Nimba uzi inka igira amaguru abiri, amaguru abiri n'amaboko abiri, cyangwa yose ayita amaguru. Yose ayita amaguru cyangwa amaguru n'amaboko. Amaguru n'amaboko. Noneho ku maguru y'inka ubona nk'utuntu turi hano, utuntu cyangwa utu tw'inka batwita mu Kinyamurenge batwita inkaranobe. Inkaranobe. Wowe uyizi gute? Nanjye ni uko. Nawe ni uko uyizi. Inkaranobe. Hari abatayizi, hari aho bari no myaka kera barabyibagiwe. Tuje ku kindi. Muzi ko inka igira amabere ane. Harya amabere abafasha bahita gute? Bahita icebe. Icebe. Aho ni kuzi. Aha. Inyana iyo bavuze ngo inyana ni inkangara. Inyana ni inkangara. Baba bashatse kuvuga iki? Inyana yonka ikuze. Inyana yonka ikuze. N'inyana ifite amabara menshi. Inyana ifite amabara menshi. Ya, uburyo busa nyine abantu badukurikiranye muraza komeza mwandike muri comment. Abanyamurenge muzi bene ibyo bintu. Murandika muri comment aho batavuze neza mwakosore, aho bavuze neza mu liking. Ya, turakomeje. Hano haruguru hari inka nkomeze mwereke. Muzi amaboko y'inka? Amaboko y'inka. Hari ikintu kiba hano gutya hagati. Hagati y'amaboko y'inka. Cyane cyane ukunze kukibona ku nka ibyibushe, inka ibyibushe cyane. Iyo iri kugenda, ubona ko cyari kugenda ikubita gutya. Bashita gute mu Kinyamurenge? Bacita umutima. Hari ukuntu bashita mu Kinyamurenge. Ukuntu bashita mu Kinyamurenge izina ryacu ni yacu. Nanizi gusa umutima. Aroza umutima. Umutima ni uba bene hamwe. Noneho wahinga umutima wawo ni uw'umuntu. Ahinga. Ariko muraza kubibabwira, muze kubinyibutsa tugiye gusoza mbere. Mbibabwire nimba naje mbisinzi. Ibyo nzi nimba ari byo. Ya, turakomeje. Uzabzatsi batemera inka nakwinyana bashira mu iruri ry'inyana, inyana zirara bazita gute? Icarire. Icarire. Nawe ni kubizi cyangwa? No. Icarire. Aha, no ibiti bashira ku iruri kugira ngo inyana zidasohoka babita gute? Ibikingizo. Ibikingizo. Nawe ni kubizi? Imihembezo. Imihembezo. Naho igiti. Okay, hari ukuntu ubu washinga nyine biriya bikingizo. Nakandi gati zo kubita gutya hagati kugira ngo ibikingizo bifate neza. Ni imihembezo nyine. Ni Ni ihembezo. Aha turakomeje. Turakomeje. Inka y'ibuguma, iyo bavuze ngo uriya ni inka y'ibuguma, bashatse kuvuga iki? Ni inka ikecuye. Inka ikecuye, inka iri mu zabukuru. Naje nuko n'inka iba ishaje nyine. Ni inka iba ishaje. Naho iyo bavuze ngo inka yatetse? Ni inka itagikama. Itagikama. Nta amata. Inka itetse. Inka itetse. Inka itetse. Nta amata. Itetse iki? Ibishyimbo se? Nyine hari agaterura bazakoresha ngo inka zatetse cyangwa inka yatetse. Ni inka zitagikamwa, zifite amata makeya. Inka zifite amata makeya. Amata y'inka ikibyara bayita gute? Umuhondo. Umuhondo. Ni umuhondo kabisa. Umuhondo. Umuhondo kabisa. Aha. Inyana ikivuka bayita gute? Umutavu. Umutavu. Nuko nyine. Aba ni ukuruzi. Aha. Ese Mbabazi ikihe kingira? Iyi nka zihagaze, iyi nka ziri hamwe wenda zivuye nko mu rwuri bavuye kuziragira, wasanga zihagaze hamwe. Mu Kinyamulenge hari ukuntu bazazita. Ziba zibyagiye. Ziba zibyagiye. Nuko nyine ziba zibyagiye. Ziba zibyagiye. Aha, iyo hari ukuntu ziba zigaruye izo zariye. Ukuntu ziba zigenda zigaruye izo zariye, babyita gute mu Kinyamulenge? Kuza. Kuza. Kugarura. Ni ukugarura. Ni ukugarura. Ni ukugarura byose ni kimwe. Ariko cyane cyane Abanyamulenge bavuga ko ari ukuza. Aha. Ikintu bahera mu inka umunyu. Umunyu. Bashita gute? Umuvure. Umuvure. Nuko nyine. Umuvure. Tuve ku bintu bijanye n'inka. Tuje ku aho ubwoko bungahe bw'ubwatsi? Ubwatsi. Ubwatsi inka zirisha. Bune. Bune. Awe. Bubiri. Bubiri. Bavuze bune. Buvuga. Abaho umujinja. Ubwatsi nyine buno busanzwe. Kabaho n'indagarago. Kabaho n'ugwarika. Ugwarika. Zone zitatu. Ni zindi zo ngizo nazo. Zine. Wowe izo zibiri wavuze. Hari inzu ugwarika. Indagarago. Indagarago. Hariho inyovu. Inyovu ni bene ubwatsi bene ubu. Ubwatsi buno bumerera hejuru y'inani. Buba hejuru y'ubundi. Ubundi ndabusobanura. Hejuru y'ubundi. Wowe ubusobanura. Naje nuko mvuze nyine buba nko hejuru y'ubundi. Ubwatsi buba hejuru y'ubundi. Buba hejuru y'ubundi. Ubwatsi kabisa, ubwatsi busimbuza. Buba hejuru y'ubundi. Aha. Iyo bakazavana inka mu gice kimwe, nk'uko turi hano, bakazivana hano bakazijana kahandi, babyita gute mu Kinyamulenge? Bakazikura nk'aha ngaha, aha niho hari ikiraro, bakazikura mu kiraro kimwe bakazijana mu kindi, babyita gute mu Kinyamulenge? Kuzinduka. Kuzinduka. Aha. Gusuhura. Gusuhura. Aha. Bazita gusohora, bazita no kuzindura. Urumva ni answer zibiri. Abantu baraza kutubwira muri comment. Iki kindi. Intuze umugozi wasobekesha inka baja kuwukama, baja kuzikama, bawita gute mu Kinyamulenge? Babyita insobeko. Insobeko. Aha. Hanje nuko. Nawe ni insobeko. Intuze ico bakamiramo bashita gute? Gira amazina menshi. Ico bakamiramo, ico bakunze gukamiramo. Akadete. Kadete. Aha. Ijaga. Ijaga. Ikindi. Akindi. Kiranga. Bivuga. Akabido. Akabido. Ikindi nareke. Kongoro. Kongoro. Ah, takindi. N'igikombe. Igikombe bashita gute? Bashita gute? Igikombe. Bakunze kucita gute? Igikombe bakunda kucyita gute? Hari ukuntu bacita nyine nk'abantu bakamye, abantu bazi, abantu nyine. Ni igikombe gusa, njye nicyo nzi. Eh? Nawe nico uzi? Ni. Sawa. Mbaze ikihe kindira? Reka nibuke ikindi nobaza. Uzi kunka? Kunka hari ikintu kiba hano cane cane ku kimasa kiba gitunze cane, bacita gute? Ifite ikinani bene hano? Inyonjo. Inyonjo, eh? Ipfupfu, eh? Eh. Ah, aho hari answer zibiri, ubwo baraza kubwira, baza kutubwira. Noneho reka tuje ku kindi. Iyo bavuze ngo ikibazo nari ngiye kubaza ni ikihera. Hariho ibibazo byinshi, ariko ibibazo nkeneye kwibandaho cyane, eh? Ah, iyo bavuze ngo tuje gushora, bavuze ngo tugire gute? Hmm? Nk'uko turagiye hano bavuga ngo tuje gushora, wowe ushatse kuvuga iki? Araza kuvuga ngo tugire gute? Tuje guheza inka amazi.